aperi yitegura azamu eh twamaze gusesekaramo noneza abajya bajya gufana aperi twinjire mu myitozo yakoze ejo nabafana bayire munsi weje ariko none ariko reka abafana ngo bayireba ko byagoranye ariko byabanje kugorana kugorana guteze babanje kubangira oya nama afa byihore sinari ndi yose babanje binjiye nyuma ariko ntacyo bahamagaye iryiriya nako seroni dase nkubwiye stade hari ari bikorwa ahubwo banashime ko ari feva babagira ubundi z'umutoza yabishatse iyi myitozo wayire feva ikintu cyari gihari umukuru w'igihugu agomba kuza kuri kureba match ya basket sibyo turaza turaza no kubigarukaho noneho hari sekirite nyine igomba kubanza kumenya icyo kibari cyuko abantu bagomba kwinjira muri stade kirari cyemewe sibyo nijyo mpamvu wenda kubwira ngo byaratinze ariko icy'ingenzi ni ukorega abana ariko nonese abantu babahamagaye mu nama barabwiye ngo izabera muri stade n'itangazo rihari ubuvuga ngo bari babirukanye aho niho harimo akabazo urumva ntabwo babirukanye bahamaze umwanya nyine protocole ntabwo ishobora kuza umukuru w'igihugu yagiye ahantu agiye kuza mwese mupfe kuza mwirukanka uko mubonye sibyo agomba kumenya barabasaka bate biragenda bite Jonathan muri vizio ati match yacu nejo shanya nyaboneka yes ko rero eh kwa birunzi ariyo ni mu PR na super manager ajamarero yakoze imyitozo ariko mutaraza reka tuduhere kuri ako kabafana ngo bihagaze bite ibyo abafana wowe ubwo nushaka kubambisha abantu mutangaza cyane si nkukuba si kubambisha cyangwa ukora iki amafaranga ninde ubiyoboye njewe sinzi umureyo kandi group urabizi ko zashinzwe kera bavuga atazamu tuzaba tuyiri inyuma sibyo bishize hamwe urumva azamu yababwiye ngo ibihumbi bitanu nyine ni kubana bibiri n'amafaranga ngahe oya koordinateri wabyo ninde uyoboye kese ndamuzi muri reyo ubwo rero ntabyo kandi nkubwira ngo azamu we si cyuka uwazamu uri kuyatanga ninde ubuyobozi bw'azamu yende nyine umuvugizi wabo aci muibu uramubeshya byihorere azamu yamanukanye ibihumbi bitanu urashaka guteza ibibazo jezi se yarazizanye jezi yarazizanye ariko rero nanone ngarukiye mutangazaje nkurikije ibintu mbona zamuri kugenda yipontingishwa buri munota ishyiraho ibintu by'abanyarwanda n'utwo tuntu two gushaka abafana yadukora reka byihorere oya wowe icyo ukeneye ni fagitse nicyo dukeneye ni ibihamya ariko mutangazaje ibyo avuga nabyo ntiwabyimuha ashimuye boze wanayibona twayibona ahubwo ndaza no kubaza ngabo niba ejo yadufasha ngabo nabo nyibaganira ejo twanamushaka ntacyo bitwaye rwose ahubwo icyo ni igitekerezo kinyamibwa nyuma y'ikiganiro turabaza ngabo cyangwa se n'abandi mbo muri none se we baranakora imyitozo bose bafite ikiganiro n'abanyamakuru ari kuri stade amahoro wenda nabyo aranabahari mu bihamubarize urumva barakora kuri stade amahoro hariya ubwo ibihumbi bitanu amatike ibihumbi bitanu byaba ari miliyoni icumi kuri azamu harimo n'igihumbi na miliyoni uyu yari avuga ati turashaka begereye ikibuga bavana begereye ikibuga ngo niho haba ibiri banambaye banambaye birabakoraho umugani wabo birakora kandi umupira wabaye openi ni ubwa mbere se wabona amafaranga y'abanyarwanda bagiye gufana indi kipe icyo mvuga ntari ni ibintu cyagiye kuri za joriba ntibabamaganaga noneza nawe babamagana ariko se ibyo birakwiriye wowe muntu niba akubwiye ngo mfana mfite inyungu zanjye uza kumbonaho urashaka icyo wamuretse akifanira ni ikiraka noneza ntabwo ujya ubona yanga ikina azamu asimba abafana bari kuguruka muri za bikari nabwo hari amakipe ageze akabura abafana bagenda bakiyambara imyenda cyane ziriya kipe zo mu bizamu za angola bitandukanye n'umupira byihuta angola ejo hinjira igihiriri cy'abafana baje muri kwasiteri none se piramide cyangwa niyababize ikababura iyo baza kumenya ko piramide bashaka ko yababuze nyine ntabwo uri kwita bikoze sitarategi yawe abandi baje hano kabiri ibintu wabibera koordinateri nabibera njyewe ariyo tuba n'umukeba nabikora yihanagihane urumva ntabwo ugenda uhapeni ariko ni nka reyo ukorera mpamvu ukorera amafaranga njye nayakorera ukorera amafaranga yanunzwe n'iki sa za mafaranga nunze genda ushaka abazafana zamu none bahamya icyo kirakurebe umupira se nusuza uzajya mu misiri nuhure n'abafana bakubita puresha ese rero ni dawe usanga aricyo bitwaye ntacyo bitwaye niyo kibazo ni ukumenya ngo ese koko biriho cyangwa ni ugushyushya abantu si ugushyushya ibihumbi bitanu biragurira abantu barangire rero aho bayakura niba bahari amagurupe yabo se niba bizi abagiye muri gurupe yazamu niba yize nana si ubwo tuvuge ko hari gurupe iriho irahari y'abafana bazamu mubwira umuntu ayikore sikirini shoti urebe
Ya barahari zihoraho ahubwo ziba zanditseho ngo piramide ikipe yose huye na APR bahita bedetinga ngasamo. Ubwo rero mukino washushye mutangazaje banze tujyane ku myitozo, imyitozo banakurikiye n'abakunzi ba APR baganiraga na chairman rwose naramubonye aza kugira icyo abwira abakunzi ba APR ati kamorare ejo mu myitozo y'uyu munsi. Okay, bivuga ngo barakora imyitozo ku isasa 9 ariko neje abari bari nabonye arabaganirije ubwo niyo umutoza yemewe n'amategeko nyina kafu n'uyu munsi nyuma y'imyitozo. Ikipe rero mutangazaje imeze gute we wakurikiye imyitozo ese mutoza ubwo birumvikana ntabwo yari kwerekana byari gukora bivuga ati n'abantu bose birafunguye n'ikipe imeze ite abakinyi bose bari tayari. Ni ikipe ya APR ikomeje imyiteguro nyine gutegura zamu abakinyi nk'uko bavugaga benshi bari tayari uretse umwe utaragaragaye ejo ku myitozo usanga ubanzamo. Uwitwa Ruboneka Jean Bosco yagize ikibazo cy'uburwayi. Ntibagarure bya bintu bya mind game. Yaravunitse. Yararwaye malaria. Eh bisanzwe. Okay. Ntabwo ari yari gukora imyitozo. Kwa kangahe? Urumva yishorongi, urumva nawe wagiyeyo ntawe wabimenya. Yaye ndiyo kuri stade amahoro. Iyo kuri stade amahoro yari yakoze ahubwo. Yari yakoze. Ejo ntabwo yaramutse ameze neza. Uburyo na n'ubu ntibaratangaza niba Ruboneka azaba hari cyangwa adahari. Yaramaze iminsi arwaye se? Chakubya byaturanye n'aya magripe se urumva nawe atadutungura. Ngo Tadeo yaza rero. Urumva? Ruboneka numwe mu bakinyi. Bakongeramo muri aba banyamahanga. Oya, ni bishobora ko byo ndaza kubwira ibigo bishobora kongera gasubirayo wakajya imbere wagize ngo wapfa kubona ko bari kubwira bishobora kurangira kuko no muri ikipe twabapangaga umutoza yaganiragaho cyane. Iyo ni byugarira. Urumva? Yashyizemo se Dauda akaba ari gatandatu wenyine. Aramfuta akabari sinabonye se n'uza pressinga. Uyu mama dusi. Kumbe nawe uvuga uko byumva urumva gusa nyine ni uboneka niwe wavugaga ufite barufite akabaza abandi bose ni bazima abandi bose bari tayari ikipe ejo yakoze imyitozo iterekana na gato abo bakinyi bashobora gukina no kubavangavanga ko yabonaga ari imbere y'abafana wenda naraze abazamu nabo baje kwiga ntiyari abizi ibyo byose none se kuvuga ngo yaraberekanye nyine ntabwo ugize aberekana ejo ntabwo yanaberekana abona imyitozo ifunguye ariko we afite uburyo ari mu gukora siyanse habishyoronje mu gitondo sibyo zo kubigisha uko bahagarara mu kibuga n'iki hakaza n'izo nimugoroba nyine agomba kumenyera kiriya kibuga cyo kuri stade akenshi nicyo kintu yari agamije kuba yabereka ibyo rero APR Football Club ishakora imyitozo abakunzi bayo bahari bagomba kuza gukora n'inama y'abafana kugira ngo batkangure na bagenzi babo kuzaba bari benshi kuri match bagomba kwakiramo na Azam. Imyitozo irarangira ngira ngo chairman wa equipe ndetse n'umuvugizi w'abafana bagira icyo batangaza haba ku ruhande rw'umbi y'abari chairman wa APR ndetse n'umuvugizi w'abafana kugira ngo barebe ko bagarura murare ku bafana babwiye ati ikipe irahari imeze neza. Ubwo urumva uretse Ruboneka utagaragaye mu myitozo tujya gutegereza uyu munsi kureba ko niba Ruboneka aza kuza myitozo kugira ngo barebe niba umukino ashobora kuzawugaragaramo ariko atagaragaye nyine ubwo urumva umutoza agomba gushaka izindi solution mu gihe Ruboneka yaba atagaragaye muri uno mukino. APR Football Club rero fuse nk'uko bavugaga birateganywa gute biri muri ndani sibyo nuko iyi kipe ishobora kubanzamo mu izamu baveri nk'uko bisanzwe wabonye ko ari naniteguye banamuhamagaye mu ikipe y'igihugu ntiyaraherutse iyo selection bari bamaze iminsi baramu kubise barirukanye ronda oya birasimbyemera wavuze ngo bamuciye mu gihugu none se ko bongeye kumuhamagara se yaramaze igihe atagiye iwabo bishobora kuba ari impamvu ze bwite ndakubwira kandi bamuhigaga nta wigeze umuca mu gihugu ni igikombe se barase barase kujya mu cy'Afurika ari batanze none se araho aya muciye mu gihugu hari publication ari itangazo bashyizeho ntabwo bashyize ariko bose abaturage ntibaguhohota hari inzu y'iwabo se batwitse ntayo none se ni igikombe cy'Afurika babuze kubura qualification y'icy'Afurika keretse hari aho wenda tubona byari byanditse bamuhihibikaniye nibyo basambaye yazanye icyo kintu ngo ntabwira we nari Kigali uzamubaze ejo uzamushakira ko asubiye yose none uzamuhamagaye none se wamuhamagaye igihugu cya cyangwa uhamagaye igihugu kugira ngo utumwe mwino ukanga baraguciye se wasubiye kereka yongeye agatsindisha nyine ngo wakongera bakamugurika n'abantu se banga gukina babahamagara bakanga we rero ntiyabyanze
nyirubwo babonaga mu minsi yashize yari umuswa nyine. Aha, umuswa zera yabaye meri champion. Umunyezamu mwiza. Ngaho rero tubwire Pavel inzira mwizamu. Hmm? Pavel inzira. Arugiye kutubwira abashoboka. Bari abane bo ntibavamo. Urumva? Pavel inzira kajeje urumva defense yuni yayindi n'ubusanzwe. Ntabwo tuyijyamo cyane menshi bamaze kuyimenyera. Byiringiro Gilbert akaza Claude Capitaine akaza Clement ndetse na Yunus. Hagati mu kibuga rero ruboneka ni wabavugaga ko wagaragaragamo. Ariko ntabwo ruboneka ubundi bahe gukina gutyo. Nuvuga ngo Dauda ni wari kuba mu kaseri Lambert imbere ye. Ruboneka akaba ari umukinnyi ushobora kuyengeka ku ruhande rw'iburyo. Ariko ari gukora pressing ya mbere kuri attack. Abataka. Urumva urundi ruhande nuvanga bataka yari kuba Mbaoma. Ku rundi rw'ibumoso nuza kamera nkaho hari Yannet yihengeka uyu Mamadusi. Mu gihe uyu witwa Galamini ba ari ukina inyuma y'umwataka neza. Ariko kamera nk'ukinisha batatu b'imbere na batatu bo hagati barimo Lambti ndetse na Ruboneka na Dauda. Yego. Niko yabipangaga. Ariko ubwo Ruboneka yatangiye kuburamo niho twahise tukubwira ati arazana Mukaseri ubwo Dauda akine role Ruboneka agomba gukina. Nge ntabwo ari uko nabikina. Nyine ni wowe. Aho kugira abo bawinga bange aho kubagira niba Lamine Ba narambonye ko ari umukinnyi ufite umwuka arirukanka. Nafata abo bawinga kugira ngo babizore bajye mu mpande abo winga bakajya bagaruka aribo ba pressing hagati mu kibuga. Ndaguha urugero. Max Nzingeri muri Yanga nuko akira. Ntabwo ajyana ntabwo uzamubona ari wa muwinga uri offensive minded ahubwo ari defensive minded arafasha bo hagati. Mu gihe ufite abakinnyi bawe b'imbere wizeye ibitego nje nkakinisha holding midfield umwe Dauda nkamushyiramo wenyine na Lambert akaba hari hanyuma ahubwo abo bawinga banjye babiri niba ari muzungu na Lambert ndi bukoreshe cyangwa se n'undi munyamahanga niba ari Odibo akaba aribo baza gufasha cyane hagati nkagira round striker nkagira umwata kumwe niba ari Mamadusi Mediane Faitoto yaba byoroshye none se bo bakina gute Sakaminko nakina wenyine na Ronald holding midfield ndasigwa barimo abari imbere gato nakaje imbere akamiko ejo bundi mudasigwa ni waruri Adolphe Mutasingwa abari imbere cyane oya niwe waruri none wafata umupira wusabira muri defense ariko ujyana imbere nyine kayisa ka wakamiko ngo bari bahindiye style yabo bo bari bahindiye ko rosa ngo si kibazo mutangaza nibyo bakubiye nabo baramini bane bo baza gukura imipira inyuma nyine nicyo nakubwiraga ibyo nicyo umutoza wa Pele yavuze ati erega ikipe yose pressing ikora nk'iki mutangaza abo pressing iki yuko stade duki iyo stade ni stade amahoro sadara muri kakavuga kazamu ni muri kakavuga gafunganye kaba karaho ngaho icyo kintu nacyo kitonde stade amahoro reba ibi babedi bakina bira yashinye kuri police na pe sibyo ngwino kuri umupira inyuma uwumeze nkuri gufasha uwo mukinyi w'umukaseri wanyu uzu umufasha ariko bitana kuri kujya ku mupira imbere na police reba ko ruwanga bizi niri amacho kwishyura police warabonye ko abedi yabikiraga kandi bitamuza kujya imbere ngwino kuri umupira hagati cyane cyane abo winga nabo babikora neza nakubwiye kuri banzi ingeri araza kari Dauco akaba ari gukina ari wenyine ari we holding midfield imbere ye kubera ko babizi ko bafite baziski bafite abakinyine bada pressinga cyane na bapakome ariko Ozingeri ndetse n'undi mukinyi uri guca ku ruhande umwe bakaza Lamine Bayo pressing Lamine Bayo pressing ushaka kuvuga naga ifite sibyo ashobora kuba yakubata baro akihuta oya barayifite ari huta sibyo ariko baro yo kukubita pressing nge kintu nakigishye ni ugushyiramo abakinyi babiri mu gihe uri gushaka ibitego kandi byinshi Lambert urumva nagiyo pressing ayifite sibyo nuza kubwira na nuza na Dauda ni umeze nkaho afite work rate iri hejuru ishobora gukora mu gihe ruboneka atarimo sibyo nuba ngo Luanga ashobora kuba yajobora kuba yajera umuntu witwa Faitoto sibyo ariko noneho wa wundi utuma ubabuza gukina ninde ni Dauda nkuko ariyo ruboneka rage gusabwa urumva ubwo rero niyo mpamvu twabwira ngo ashobora gufata umuntu ushobora gucunga Faitoto usanga ari umukaseri wimenyereye none agafata na wa wundi ufite metode yo gukina na bara afite azi gukinisha Dauda hari uko gusubira inyuma hari no kujyana umupira ariko nuvuga ngo urazana wa muwinga wifunga utabimenyereye ukagirana n'uwo Lambert na Lamine Ba batarimo gukora iyo pressing nziza yo kwambura baro sibyo uraba wica iyo mediane yawe nanone usange nakiri mu Dauda wenyine Dauda wenyine urimo kurwana wenyine urumva
rero aho rero wakavuga ati uraprefera ko Ruwanga ari Ruwanga ari ubarido ubarido akaba ari we ukora icyo cyose nanye nibwo mbizi urumva none iyo rido kwera kavita abatekinisi benshi Dahoud ashobora guha baro bakayigumana bakayikoresha cyinshi akaba afite nabo bataka bafite ubwenge bwuko bari barutaye zamu imbere sibyo bashobora kuba batsinda igitego akaba ariko akomba gukina gutyo twari tugeze twa turi hagati mu kibuga twanirezwe benshi mu kibuga sana bavuze cyane twabwo twakubiraga na Dahoud niho wari ukintu kutubwira ati nge nakina oya agenda prefera ku ikipe izaba yataka aho uretse gato ibyo nabikora mu gihe namaze kubona igitego cyanjye mvuga ngo nzanye Ruwanga hagati ukabanye cyangwa se ubuza atake za zamu ariko na make inzu cyo kwigitego na kibonye mujyane gukina ibyo ngibyo banza wihuza umupira ubivuge ubivuge urumva utibaza ko afitemo bataka babiri urumva baza kuba bahagaze nabo imbere uremera ko ariko se Faustin yareka nkuba niba tubaze abakinnyi barindwi kugeza ubundi bo tumaze kubara urambwira ko abandi bane wahaye rori yo kujya gushaka igitego baramutse bakibuza ubwo bundi wabuki abaza kugikoye waza kugikura ukeneye byibuza abakenye batanu batanu kandi bagufasha bagufasha gusha ukeneye jewe batanu wahe jewe ndi n'uyu mutoza ndi n'umutoza bita gutungura bane barahagije gushaka igitego kandi nirinda ko bakibuza nana yiramverisa nka kina 4-4-D akirica bataka babiri nina bataka kandi babiri arimo barimo barimo uti rero nabigenza gute nakinisha defense irasanzwe hagati mu kibuga Dahoud akabari ari kumwe na Ramti badatandukana hanyuma nkamfata Lamine Ba nkamushyira ku ruhande rumwe kimwe na Muzungu begeramo imbere nkakira Mbaoma na Mamadusi nyine ibyo byo yavugaga we yari afite ruboneka we muri Shuwaze sibyo yari yitse ishobora kuba yaca ruboneka umwe abuze wabona muri system asanzwe akira nyine we yari ruboneka wishyize jo muri yakoze yamukinishije nabi ntabwo yamukinishije kuri yo kujya gukora pressing bwa mbere ruboneka ni warumeze ngaho ninyina ninyina iyo formation ya sibyo fite baba wide forward baba kinyi banje babiri imbere bahari nyine fite mba umpangagirana na Mamadusi ndaba nongeho za baba winga banje babiri Muzungu wenda na Lamine Ba kongeraho na Ramti ufite ubushobozi bwo gutwara imbere imbere fite abakinyi batanu bari gushakira igitego wowe rimo bivanamo ushaka igitego ari kumenya kugoma no kukirinda inda eh none se ndara arwana ndara arwana wenye Dahoud arwana wenye Dahoud arwana wenye ufite defense oya defense no bare defense iba yugarijwe defense nabi mutangaza defense iyo yugarijwe defense ziza mutangaza habaho pressing individual yumu kugitegeza burabo bandi uretse Dahoud urabona nde wakora pressing ni Muzungu habaho pressing iki none se ni Muzungu habaho pressing iki butangirira ine uretse gato uretse gato bandi burabo bandi igihe kipe yugarijwe ninde ni Mbaoma ninde uza gukora pressing Mamadusi uramuha akazi kanini ka pressing buretse gato umva aragaruka inyuma Mamadusi hanyuma ahubwo Mbaoma nyine aba ari urekereje kuri iyo mipira ari gukina nka striker wawe nimero 9 Mamadusi afite imbaraga zo kwata kumutoza kumutoza uzi fizike zabo bana nabo umunsi Mamadusi na pressing ari afite imbaraga ariko nyine ntabwo ari umwanya we hari pressing yagera gushaka cya gitego nanone yarushe n'umuntu nawe uri kubivuga ukabyica arashaka kwica ikiraro gihuza defense na mitana kandi hagati mfitemo abakinnyi bane bane se nebahe iki kandi bose umva Lamine Ba pressing ahora mu buryo bwa za Lamine Ba ndaga pressing acyagwa bara ka mubwire nakubwiye ngo muri football y'i moderne aba winga buyu munsi ubasaba gu pressing bose uri kubavuga muri cadre yo gushaka igitego ukibagirwa ko nakigomba gukora washaka igitego ariko ugomba no kumenya no kwirinda ko bakigutse uko bakikubanje bo bareta bisubira muri zone zabo wowe ukina wihutangira guhuza buri kaho kuko ukeneye n'ibitego noneho byinshi byiyongereye ahubwo babanza kurwana uko dakinjizwa ari kugitegura urumva uyu yagitegura rero wabanje kurinda rido yawe yakipe noneho kajya wowe yakipe mfite niba Mamadusi namugaruye asa nu mugiye nanima iyo 442 Diamond nkamushyira hagati mu kibuga nimuzana hagati ameze muri 10 Mamadusi wavuze ko ushaka bataka babiri abataka babiri rero nujya kubagonganisha muri mediane urumva rero nujya kumubwira ngazi inyuma ye wowe uri gufata nkaho ninde ngenda ashaka umuntu uza gufasha Dahoud mu gihe kipe yagarijwe Lamine Ba uri kuvuga Lamine Ba kandi ari ku Rwanda mutangaza arabafasha ku Rwanda uko akina akina cyane hagati mu kibuga ntaza gutya oya nyine ariko uri uri nimero kabiri wanuza uzika akomeye
nimero kabiri wa Azam yose irakomeye ari uworoje saho gara nyine none se arabazamuka ariko na Gibril Sira sibyo ngaho sha bari mugurire kuri korode wonyine bo ndiba yaje gufasha Sira na rimwe urumva wundi ari kumwe na TS Frank urumva ubwo ni kajeje yewe iyo prefera appel yanje niyo ntahindura na appel mvuga ngo defense ni ya indisanzwe hagati mu kibuga kiremo Dawud Lamine Baris kwari tukiri gufatanya gushaka bane kuko barindwi bo nge ndemera ko twababonye urumva ya nabane nabavuze je muri systeme z'umutoza sibyo mugiye nakubwiraga urumva mugihe urumva umupira APR Football Club izaje vuga ngo mugihe dufite umupira turi yetasha gutya sibyo mugihe tutakaje wowe Dawuda sibyo garuka ujye gufasha Tadeyo niba bavuye umupira nuko hana mu kibuga cyabo sibyo wowe Lamine Ba garuka hagati uvuremo rwe na Ramuti na Tadeyo urumva ngiye kujya kubakorera pressing sibyo mugihe none baba ataka babo burumwe ari zitayidatasha abuze nimero kabiri wabo na gatatu kuba bazamuka sibyo mugihe bawufite rero baba ataka basubire kuri attack bari babiri urumva Mama Dusi na Mbombo eh ndenumva njya kundya gushyira ariko nubwo hagati washyize Ruwanga na Dawuda na Dawuda na Ramuti ngende kumushyigikira oya buretse ariko hari umugo hari umuwinga mwe uvamo Oya kandi nakwiye ngo umuwinga bataka barakina ari babiri. Sibyo? Nubango. Ari uruhande rumwe wishe ariko. Nyine nakwiye baba winga umwe ubataka babiri. Sibyo barabagaze gutya. Urumva? Eh, sawa. Nabakinyi batatu bari bibiri. Bane ba mbere babonetse n'umuzamura bafite. Ngo zabakinyi batanu. Ushyizeho batatu bo hagati. Ari bo Ruwanga, Ramte na Dawud. Usigaranye abakinyi batatu. Batatu. Batatu ni Lamine Ba na Mama Dusi na Mbombo. Aha ndakubaza rero ninde uri buze bya bindi by'impande bavugaga muri zo kuruwari mu gihe wenda tuvuge niba ari kajeje wakoze overlap ninde uri bugaruke kumufasha ubwo nubundi nuza n'uyu nguyu nuza bavugaga Dawuda ugasubwo yakina ikibuga uravuga ngo arakina asa n'uri ovesi yenda ndajya pembe ugasubwo yagaruka kuri kabira havuye ryanse rero ni dano bavuze ngo we are talking about the stadium turavuga ikibuga kinini urabivuza bari mu mwemwe muri abo bantu bari mu ntambwe 20 uvuye ku muzamu wa zamu kajeje no vuza kazamu kajeje no vuza kazamu nimero kabiri umuntu uhita uhitwa uyu mudefenseur Yunusu ahita yengeka kuri kabira ibyo babikoze muri kane ya ingene nakubwiye ukoze cyane ibyo rero ehe sawa ukoze urakora kujyayo igihe bazamutse nuza nuza Tadeyo ni yego yihuta Tadeyo ahita asubira muri aksi iyo iyo umbwiye iyo umbwiye ni nako bikora niba dufite abakinnyi babiri muri aksi dufite ukinisha ukina ku Rwanda rw'umunsi ukina iburyo nibi bumoso Claude yaje kuki Clement atayita yegera niko ni nako Tadeyo ahita agaruka muri wa mwanya wa Clement niba ari buzamo Tadeyo ahita ajya muri wa mwanya wa aksi akabari wa mukinnyi wa Tadeyo ni cyo kintu twakubwira ibyo nabisaba Dawuda ibyo nabisaba Dawuda Dawuda nagasubira muri aksi kuko niwe ushobora gukora pressing mu gihe ikipe yambuwe baro Dawuda niwe wambwiye ko afite ubushobozi bwo kudefanda nyine nako kujya muri aksi urumva urabutuma ikipe umujyanye kuri kabiri Dawuda nako rwona umujyanye urumva jenabi wenda kubazaga wowe wambwiraga Claude noza nazamuka kajeje nazamuka uwitwa Yunusu ni uwita ugenda kuri Rwanda nuza kagaruka muri defense hagati uyu icyo ngenge mungenge nagize aba winga banje aba winga banje nta uri kugaruka kuvasha bane ba nimero kabiri ibyo uvuga niko niza nazamuka nako nazamu yani bago ntabwo Mama Dusi ubwo arakina asa nuca ku Rwanda mbawo ari gukikenda sibyo Mama Dusi nabwo agaruka gufasha kajeje urabyemera ntabwo Mama Dusi ajyayo aragaje gufata kajeje ajyayo gute nibi biragoye umukinnyi umenyereye gukina mu gice cy'imbere mataka we nagajyayo urumva hazajyayo nde nyine nubwo ngo kajeje kuvuretire ye mujya manura kane kane kabiri kane irimo irimo kandi irimo irimo Dawudu umwe gafite ubushobozi bwo gukaba niyo wayimanura nubundi kwa kundi wabivugaga nubundi ntabwo aribyo byakora kuko Mediane yaba yajegiye Mediane ya Dawuda na Ramte yajegiye Dawuda ari hejuru Dawuda afite ubushobozi bwo kwa kumupira Dawuda subira n'inyuma kuyaka. Aha. Urumva hari giye Faustin nyusumbirizwa, hari giye kipe isumbirizwa. Isumbirizwa za niba defense, niba fite defense. Oya ka defense. Defense niba niba usumbirijwe Clement aratuma Yunus. Jamu. Jamu wege. Defense yatakwa cyane. Muri ubwo buryo uri kuvuga ishobora gukora n'amakosa akomeye mu operation. Yatakwa cyane so defense. Naho ngaho bafite. Uri muri atagushaka. Aba winga bawe nubazana kuko uwo ni uwo muzungu umutoza barabonye urwego rwe kuri match ibanza niyo pressing yaramunaniraga sibyo noneho nuvuga ngo rero
ikintu kiza kuba arashaka umuntu uguma kuvuga ngo aracungane bagaruka inyuma aracungane arya ngo diriho munane oya nine nawe yenderana muzana muri no system aramutse abishaka sibyo ariko ndibona umukinyi uri dribble uri offensive cyane sibyo yamuzana avuga ngo ikipe namaze kuyisoma nabonye kimwe ndashaka icyakabiri sibyo Faustine ikintu ngiye ahantu uri ku cyangwa rero dore ikindi uri kudananga uri kudananga mutangaza dore ikindi reka ndeke niyo ngiyo niba uretse mutangaza niba Odibo ari muzima nabo turubanze tumenye ababunda bakinye bo barashoboye nafata Odibo ngamucisha ku ruhande byabe ndi napangaga Lamine Ba akaza ku 10 Namine ba n'umuntu ari kwicubereka. Eh oya go twayipanze. Oh ari kwicuma. Komeza uvugura kandi kandi noneho. Eh? Hakataka. Hakata nubundi mama dusi na bawo manje mbakene ari babiri. Mhm. Urumva? Urundi ruhande ukarwica. Urundi ruhande oya muzungu cyagomba ko ari muri cyakije. Muzungu ara pressing. Kandi bibikeneye. Agomba ko arimo. Arimo se kandi ngubwa match ibanza yabuze nahagarara. Azakena bye barera. Abazo ndamputisa kumushyiramo we n'ibyamunaniye. Yabaze umukuru yagize umunani. Cyo bavuyemo mbere se? Hanyuma Mediane yawe ikamuye. Ndiye avuyemo. Muzungu bahise bazana amazari direct. Nini yagiye mvuye mu ryari? Yavuyemo bamaze kwatsinda penalty. Aje kwataka. Aje kwataka mu minota 70. Penalty yo ku minota 49. Yagiye mu minota 70. Yes of course. Oya, n'ese ndi uri kimwe cya kabiri cyose. Bari bamaze kumupanga. Mupanga pere munanyibutsa zamu numve nabyo ko Azamu nawe kureka yabonye igitego rishobora guhindura ibyo byawe ushobora kuza iryama cyangwa azamu ntizaryama azamu uya wese kubyiza azamu irashaka ibitego wese ifite igitego aya kabyihorera ako se ifite igitego iramanze kandi n'ibyo bifite kimwe nacyo n'igikeya uretse uretse mudangaza kubona igitego kwa azamu kimwe birasaba pere ibi ariko nyine iramanze karindi byayo niyo mpamvu nawe twakubwiye ngo banze ngo nawe ugahagarara bizatangira yataka cyane yataka cyane ni byawe ntabwo yabikora ntabwo yatangira yataka mutangaza mbikubwiye aya magambo yabike uko byagenda kose ntabwo ikipe zose n'ubwo mutangaza n'usege kugura urugero jori biza habyagenze bice n'ibigutanga umupira urasa 2015 buretse gato niko ikipe ikina nibi bizi ngo turagutsinda kimwe ushaka bitatu ahubwira kigushakamo ijye kudefanda joriba ku munota 15 yari yagitsinze n'amakosa y'abadefanse cyane bavuze ubyanganya wafunguye ibyo yawe watangiye uvuga ngo batangire bafunguye niyo watangiye nawe ushaka gushuka aperi bitangire bafunguye ntabwo ibyo uvuga ku batoza bagezweho bazi ikipe basomye yarayibonye ko yabonye ka aperi ikina urumva ifunga cyane sibyo ashobora kuvuga ati iyi kipe nange igasema ikipe yigira muri match uyu munsi hariho video apele yarayibonye ikina na Simba yarayibonye ikina oya nawe se gatayitemiza oya pose yagize imana abona pera oya yagize imana abona pera ari umupira ukomeye mutangaza wacu kugenda bizatangira match kugenda wiga mayeri ni kugenda uyiga mayeri mutangaza nta gutangira warekuye wese mutangaza ni logique iri si niba ubize kukeneye ibitego bazagitsinda bugarire inyuma ngo match yigira mu mukino nyine none zo ngo uko umukino w'ubushize wagenze niga yawugarura byanaganze hari formation niyo mpamvu mereye kuwa Simba hari formation yarebye match nyinshi za Apeli nawe yaramwise hari formation umutoza wazama zabona mutangaza uremera ko muri minota 15 yatangiye uremera ko buri mutoza wazashaka igitego yabo wazere yabo wazama oya wazama nta igitego zabasha kwake sasa uri utaracha igitego amari nka yaje buri wese bazatangira bacu wigana bacunga aho gape ari vite pressure yo gushaka kwishyu indi ishera ibyo mutangaza kenze minute ya mbere buri wese arashaka igitego azamu nakubwiye ngo niko bigenda muri match nini ibyo byo kudefanda byiza itarabikoze iwabo sibyo ingitangira icyo gitego gishake muri iyo minota 15 ukubita amakoroneri ukubita amashoti umunyezamu ari mu kotse y'ibiri kandi mbere yarugariye yarakinaga iryamye sibyo umutoza wabo se yakubwiye sibyo umutoza niba uri inyuma mutangaza wowe wowe nakubariye ibyo sibyo niba itarabikoze ni wabo urumva ngikwereke pressing ya yindi rihayi ivuga ngo tuzashaka igitego ikabona igitego cya penalty bigoranye oya ikabona igitego kigoranye ushaka igitego sitegeko ngo uhite ukibona nyine ivuga ngo agomba kubanza agacunga espace za apel igiye kuzifungura ute isakunyataka nange mbona wonca sibyo ibyo rero nibyo ukwiye kubanza kureba nibyo gupfa kwiruka ngo irukanga ngo iki ndababwiye ngo aya magambo yanjye uyabika byabaye na aperi ishaka igitego cya kare aperi nayo the same irashaka igitego cya kare byabatewe na aperi yarubiye mu minota 15 ya mbere ni igihe aperi yaba yagaragaje ko ifite izo zone iri mu cyamo ariko ibyo nayo nama yari umutoza ahita akora akavuga ati ndabona ifite amahe nacisha imipira
urumva ariko ubu azamu ifite kirinda ape nta kirinda ubundi kugira ngo azamu yatake nuko apeli zayitsinda igitego kugira ngo yatake nkuko bitekereza nuko apeli yabanze kayibona mu gitego cyangwa apeli kabaye kuri mu gukora ayo makosa muri defense yo kurekura ishaka igitego kuri pressure idafite ubwo bushobozi bwo kukibona azamu igacungiramo aha ariko kwa zamu iratangira yava ya uratangira wataka ibi ndabikubwiye ubibika none nakubwiye iyo biza kuba ko azamu minota 15 iyo biza kuba ubitubwira n'opportunity igitego oya voice iza kubitubwira ibyo bintu APR iri muri Tanzania ari match retour aho twakubwira ngo uze ngo match nizisa nyine ntabwo zisa ariko match ni imibare imibare ni imibare yuri hanze ushaka igitego byose imibare iyo kina hanze mutangaza reka nkubaze niba ubara ngo nintsinda kimwe barashaka bitatu ntabwo wakira imbaraga mu kugira n'abakinnyi utangira kuvuga uti ariko ko nifite igitego cyanjye nabonye bigoranye n'ose mutoza hapa niyo bivuze mbere yaravuze ati jewe iyo nyine hanze nina defanda sibyo nakina mu rugo nkayataka ubwo rero nawe bibanze bibare nkuko uvuga ngo iyo azamiza kuba ari returi wabo hanga byo kuvuga byo kuvuga twa tubyemera zero nita yazamu ni returi apeli rero kibonje kimwe wabati apeli baraza kuyikwita pressing azamu ni really strong mu byo ku defend azamu ishaka igitego yakibona yakibona nabwo yakubera ndasa bige nayo nibyo mutoza dabo yavuze yaravuze ati apeli niko riko sifungure tuzayataka tuyibone arabivuga nyine kugira defend imbere yabo Ijana mutoza bikubwira ibyo avuga afite facts ijya batoza bose bavuga yarabikoze kuri Yanga ashaka igitego akibona mu minota 5 ya mbere match igitangira akibona akidevanza udevanda bari hasi nyine nibyo mu bari weak oya nanduko bakibona niba warambari ya mashota nubwo wenda tuvuga ngo apeli yaradefandaga ariko niba yaradefandaga ubundi byakabaye byarabaye ngombwa ko Pave akora amasevu amakoroneri yabaye mashota ngaye amakoroneri ngaye bitwereka ko nibuze yakipe yatakaye ngo sira niwe mukinyi bagenderaho cyane sira yacenze korode amugira amazi ubu yabonye bitanu muri Costa Union itata uretse gato n'amagaju iyo match nayo irebye n'umunyezamu n'umunyezamu batsindishije ariko barabitsinze none sibyo batsindishije oya iyo Costa Union niyo yatsinzwe n'agakipe kitwa Bravo ibitego bitatu ku busa ka Bravo katazwe ubwo se iyo wambara kwa ikipe Bravo ukigihugu mutangaza wemere ko iyo bashaka igitego baratwe cyatse muri defense ya Baka nda Dickson Job barakibona icyo gitego bagishaka ariko babonye penalty na nubwo se dujijizikanya bari mu rugo ya nyine none se kubara ko bari bageze ku minota ingahe bari bashaka barakibona ejo ubika ya magambo azabe zashaka yawe na yawe uvuga na pele zatangira ishaka igitego izi kipe zo ugende gahoro gakeye oya na gahoro gatanga igitekerezo ugende mu bitanga gakeye gakenye none se ubwo twese icyo mvuga ni kimwe uko byagenda kose kuri uriya mukino azamu ifite ubwoba reka kubeshya ifite igitego cyayo iki gitego ni gikeya nkurikije ukuntu nari mpagaze nkagishaka nibaze bakakinsinda biraba birangiye barambonamo n'ikindi iratangira rero ifite ubwoba ivuga iti bataza kutubonamo kwanze bo baravuga bati APR itadutsinda n'igitego cya karaho barabacirwana kugira ngo tugerageze kwihagararaho nibuze igice cya mbere kirangira ari ubusa ku busa ibindi tubibare mu mukino ukugenda ugenda ubaho ariko kumbwira ngo urihaza gutangira ngo haha muri APR yataka byagorana kareka yabanze igafunga amazone kare bya APR kina bya APR kina igenda yiga none yaba na Febrese za APR aho ziri igacamo byaza umusaruro Mark my words mu byandika ahantu azamu izashaka igitego cyakare ariko se wani se izashaka igitego cya kare ahubwo byandika hanyuma izi za city n'ibihuye na Real ikabiza ibyabereye Bernabeu iminota 15 utarabona igitego ikavanamo Real ikayivanamo ahubwo rero zikuranwamo byandika hano bibiki yitabara ibindi wandika umunyasudani ape nayo irashaka igitego cya kare noneho noneho mbikubwirejo ape iyo nabyo iminota 15 minute za mbere zafunguye ngo azamu tutabonye azamu iratangira yitevandaho ishaka kwiga izatakaza match ntabwo azamu yafunga 15 yonyine ntabwo yafungura 15 ya mbere none kuri stade ingana kuri ya kinini itara na kimenye ni cyaboneka gikomeye APR yabaye kibona muri Yanga ntabwo yego yatuje nare yo yahita arakora imyitozo hano yari yananiye kukitobora ngo ikibone urambwira ngo nguki naka nta ariko irakibona ye kibonye ryari igitego kibivuga cyo guterekana fati igitego cya passe bacishe mu bantu 10 ntabwo umuntu yari itegeko ngo ugushaka igitego kibone iyo ariko sibyo byawe uzana iyo chipe watubwiye ko yubaka umupira wayo gute ndabikubwiye byandikana iminota 10 itana zamu
ikagira noneho defense iminota 15 nafunguye urangaye uzayikorerwa amazamu yafunguye ntabwo bishoboka rero ni poste zombi zirafunguye nyine ntabyo nafungura ibyo njawe akubwira ngo ndatsinda kimwe wowe urashaka kubona gapira karyoshe kihuta kuyafungura ariko ntabwo gahari nyine nane ukazabona mutangaza nakubajije icara agapira agapira kazara azamu na yanga kari kabisa kirutayizamu cy'ikinyakurumbia kizaba kiri inyuma cyane hazashira iminota 30 gitaragera na muri defense ya Clement. Okay. So rero police FC zabikina yo ku muso ku cyumweru maje tuzayigaruka hejo ariko ikiriho police nayo ya ngo ngo Constantine gizaza yataka police. Oya. Izibera inyuma ikina bya bindi by'amakipe y'abarabu. Oya, ikina bya bindi by'abarabu byo kujera match. Irayo yararangiye. Ratsubu wakwibaza ngo police zabona. Ari cyo rikubwira. None se gitsinze wagize ngo gitsinze mu minota ya mbere yagushye n'icyaboneka. Eyi, police. Akabira ko. Uneze gwe. Oya police yo biragoye. Ibitego bibiri yabibona. Gitsinze ku munota wa kabiri. Oya police biragoye. Washaka n'icyabiretse. No kugabanya ishobora kubona kimwe muri match yose cyo gutsinda match ariko kwisezerera muri reality wibeshya abantu ariko se kubaye nka rero hanyuma rero police yakoshije umupira ntawe nani kanze police yabigenje tese abantu amafaranga y'agaciro rwose aravuga ati natwe turashaka pesa mu mpuzamahanga aha make ni 2000 ni 10,000 VIP trane nase wagira ngo bibe 40 ingahe igihumbi ni kwa veni jironita oya ariko rero amakipe wenda apeli yo nuko ari ku mahoro ariko polisi yabirebye iravuga iti n'agahumbi hari igihe ntawe azakaduha reka dushyire ku gahumbi wenda bazaza bazaze ariko ubu ni nta mupira w'igihumbi ukiriho uretse ku mahoro ubu umupira w'igihumbi ni uwo ku mahoro nyaboneka Nyamirambo nawe ibintu mutuzaniye ntabwo tuzareba tesitereke ejo niko tuzamenya niba igihumbi kigwiriye cyangwa kitanakwiriye kuko nabyo bizaterwa n'abazajyamo muri basketball rero reka bareho dukatira rero ni dasi nuko ikipe y'u Rwanda yaraye itsinzwe na Great Britain itsinzwe na Great Britain rwose muri iyi mikino yo gushaka iti iyo amajonjora yo gushaka iki harya yo gushaka itike yo kwerekeza mu gikombe cy'isi Rwanda hari andi majonjora azakurikira uzaba uwa mbere n'uwa kabiri nta majonjora abanziriza andi majonjora uzaba uwa mbere n'uwa kabiri ubwo rero Great Britain yatsinze u Rwanda amanota 75 kuri 71 hanyuma u Rwanda rukaba rwagiye ohera kuri 31 nari mbeshye ko bagabanyije sikwari harimo 28 u Rwanda rugenda rugabanya u Rwanda rero muri kimwe cya kabiri ruzahura na Senegal hanyuma Great Britain ihure na Hongiriye na Hongiriye hanyuma kandi muri basket Patriot champion yabo nayo nibikuraho kikomeza Patriot iraza kuyikina na UGB ku isa 2:30 hariya muri RDK ngo naho ababibasha bajye kwirira hanyuma ni muri volleyball nabo baratubwira ko ngo nk'uko igihe kibyandika Paolo Dotarzo ngo yasabye gusesa amasezerano ya FRVB ngo yiboneye undi murimo aravuga ati nari nshigaje imyaka ibiri ariko reka nigendere nishakire undi murimo ibyo nagejejeho ni ibyo ngibyo nimujyane ibyo ngibyo cyane kabisa ngaho nguko niko bimeze champion ariko yatanze ubunani nayo abana bose bari munsi bafite amakarita y'ishuri biga secondaire na primaire bose kwinjira kuri stade amahoro ubwo barashaka kuyuzuza ku gufu nzaze mu ikomere muzane ramugani y'amabakuru amabase n'imidebede abana bose ubwo ni ubuntu k'ishuri cya ariko rero natwe abanyamakuru bati ngo ahantu hajyamo abantu 400 ngo bahamagaje by'itanu abandi nabi ariko biriya ni amakosa neza kuko batavuze bati stade yubakwa ahantu bahagenewe abanyamakuru 400 iriya myanya barayicuruza bakayigira VIP ntaho bipfira ibintu by'iwacu wowe wubatse plan yarakozwe ni standard za CAF wowe uraje ufashe make ugiye no guteza ibibazo wabaretse abanyamakuru umuduhe ngo abanyamakuru 100 mutangaza Tanzania niyo abanyamakuru batuzuye iyo myanya urayireka nibo bahagenewe ya media nta muntu nyamakuru ukinzi kuzongera kwicaramo abafana ntabwo bishoboka hariya bashyiramo abafana abafana se bagiye hari ariko ni media hariya uri umunyamakuru wowe wabonye se ko batsi by'itanu yabajya muri aya protocol
polisi barayicuruza ko ufite ikibazo ko batsabanya VIP ko batsabanya mu kuri leta urumva indabiri ni abandi 25 sigaye cyane twamaganaga kuri regional tubati abantu baratwinjirira none babyanye na hari akistade amaho ngo batsabanya mumbwire mamagara kamarade nako icyo bishoboka batsabanya mu kuri leta ya stade area irani area y'abanyamakuru manza wumve rero hajyamo abanyamakuru 400 ariko batse ngo abanyamakuru bategetse ngo abanyamakuru 5 nabyumva wagurishije ryo nanga abandi 150 se barajya he indi myanya iragucuruzwa n'uzo urumva ye nta kintu ubwo se wabona aba protocole bayikwiwemo cyambere nibo bagamije kwicara se nibo bagamije ko stade yuzura bagahubwa sisa abana n'abanyeshuri nuko bashaka ko yuzura ariko se none uko cyuri imita abanyamakuru n'abana basubiye ku ishuri barebye imana nyine ku cyuri imita abanyamakuru kandi myanya yabo igihari icyo kintu kibazeho nawe namakosa ibi bintu nyamara umuntu yagiye muri kafu mutanazani ko byagenwe byubahiriza uko byagenwe ari umunyamakuru urasanga umuturage yicariye aho hantu ntabwo uri bumubwire ngo uhaguruke bamuhagurutse uteze bahajyana 50 kandi hajyamo 400 ngo yabirane nibyo byose tuba tuvuga nyine bidahuye.